Nguhoze, nguhoze, nguhoze hogoza ryera, amaso meza ngabirwa nyambi, ntarama z'ibwami ziraye ziganje. Bwoze bwiza bwa gihe kireze, igitembo itoto ituze ryambaye ishimwe hamwe n'inganji. None rero wirira, wirira rwose, ndabona utemba amarira angana urubura ituze. Nk'umuntu ukina dialogue, uhuye n'ikibazo kandi uwo ugomba kukibwira muhuriye hariya, ikibazo kandi uhuye nacyo utaye imfunguzo, wamubwira ngo iki ufite ubwoba yuko utaye izo mfunguzo? Ariko Mana yanjye we, kuko burya ngo utazi akari mu isakubita imbwa urutaro, yuwe iwacu baranyica yewe muntu. Reka nongere ngusuhuze kandi nongere nguhe ikaze, nongere nkuramutse we wemeye gukurikira MC Rubangukana Bigwi kuri YouTube yacu. Ngira ngo murabimenyereye ko Rubangukana Bigwi ndi agati gaturi ku muriro ukaka rutica umugambi yemeje guhiga nkesa nkaba igikanu cy'imfizi, rukwaya rw'inkwaya, rusakara n'inkubito, nyiringoma icumu ricumbikira abacumbitsi, ariko nanone wa wundi utarama koko akizihirwa, umutaramyi byahamye, wa wundi uzi kwizihirwa bya nyabyo koko bya kinyarwanda. Ngira ngo mubibonere ko tuba twamaze kugera kuri gakondo kugira ngo dutaramane na ba bataramyi beza cyane, imfura cyane, ba bandi bazi kwizihirwa, ba bandi badutaramira koko bya nyabyo, maze natwe tukumva dukenkemuye bya bindi bya nyabyo kandi kinyarwanda. Ndagira ngo rero murabibona ko kuri screen zanyu turi kumwe n'umusizi, umutaramye cyane, umukobwa mwiza cyane, mata kwa basha inkanda kandi simbi siniya mwiza uwizihirwa. Munyemerere nze kumukeza hato ntaza kumuvuga iningwa kandi azi kwisingiza. Munyemerere mwakire, tuguhaye ikaze. Murakoze. Nitwa Mungwarareba Josiane, nkaba ndi umusizi w'umusinga utagerwa amajanja. Murakoze. Ngira ngo muramwumva rero, ubwo iyo agize ati "Mungu arareba Josiane", ibindi murabyiyumvira, ntabwo njya mbibumvira. Rubangukana bigwi njyangirane iwanyu, ibyo mba nabageneye byose biba bibakwiriye koko muri imfura zitagererwa. Reka nkwemerere rero nk'umusizi n'ubundi, nk'uko utangiye ubitubwira, utangire udusangiza ku bisigo byawe, ndetse kandi turaza kugiranjura byinshi, uraza kudusangiza byinshi byimazeyo, turaza gutarama agati gaturike akandi gashibuke cyangwa se akandi kamere. Jya mbere. Ya. Nguhoze, nguhoze, nguhoze hogoza ryera, amaso meza ngabirwa nyambi, ntarama z'ibwami ziraye ziganje. Bwoze bwiza bwa gihe kireze, igitembo itoto ituze ryambaye ishimwe hamwe n'inganji. None rero wirira, wirira rwose, ndabona utemba amarira angana urubura ituze nkuzuri ikagenda nk'inyumbera, ibyo bigatuma amara kajya mu ruyango. Sha wirira, wirira mwiza wanjye utuje wuje urukundo, masimba asabitse urusobe, ibisabo byuzuye amata. Wirira, wirira saro ryanjye, nshema nserukana mu bwana cyangwa nkabutarabukana nta kimwaro, nkajya ku rugamba ntikanga amajanja ya ibitaramo nibiterane, impundu zivuge hose, abasore n'inkumi bakuvugiriza imana, agahinda gacike burundu, kurira ntibizongere ukundi, ndahiye gitare wampaye. Wirira, wirira mwari w'ubwami bwo ku ngoma ya cyami, Musinga na Rudahirwa, datirwa abahizi, abahigi bacyuye umuhigo. Wirira, wirira ngoze mwari wahanzwe na Gihanga, Gihanga Imana y'abami, inkingi ya mwamba, ngabire narazwe n'Imana, Gihanga umuremyi w'isi n'ijuru. Ya nibyo. Aha, ngira ngo mwamwumvise mu gisigo agira ati "Wirira". Yego rero ngira ngo muramwumva, ni umusizi kandi koko utari ubyiga, ntabwo ari umwiga, ahubwo ngira ngo muramwumva ko ni umuhanga cyane. Josiane, uretse kuba uri umusizi, wenda ni ikihe kindi kintu ufata nk'impano kuri wowe? Ya, ikintu mfata nk'impano kuri njyewe, uretse gusiga, nzi no guhanga indirimbo z'ibihozo. Ya, nzi no gukina dialogue, ikinamico mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ushobora kuturirimbira nk'indirimbo imwe mu zo wahanze? Indirimbo imwe mu zo nahanze mu bihozo, ya. Ndaterura ndirimba urusobe n'inyamibwa, dore uwarirahiye n'umutemba amata. Urusobe nimumurebe ya ibyo. Ngo ni umuterekamata, ibindi ntabwo nabyumvise neza, byanciyeho, narangaye. Okay, dialogue, nk'umuntu ukina dialogue, ndagira ngo uze kumfasha gatoya, ntabwo ndi buze kugusaba ibintu birenze aka kanya. Nk'umuntu ukina dialogue, uhuye n'ikibazo kandi uwo ugomba kukibwira muhuriye hariya, ikibazo kandi uhuye nacyo utaye imfunguzo, wamubwira ngo iki ufite ubwoba yuko utaye izo mfunguzo? Ariko Mana yanjye we, koko burya ngo utazi akari mu isakubita imbwa urutaro. Yuwe, iwacu baranyica. Yewe muntu, yewe, nafunguza umboneye. Ya, koko se naza ubonye? Yuwe, noneho ye baba, wenda zibandwa nzerekeza hehe? Ya, namubwira uko. Bene Rubangukana bigwi, nababwiye ni impano cyangwa se abanyempano. Buriya kuri ino si dufite abanyempano benshi, gusa turabizi neza ko ntabwo wenda amaboko yacu uko tungana ntabwo twikamira uko tubyifuza, ariko turabizi neza ko hari benshi bafite mu nshingano kandi mushobora kutureberera kenshi na kenshi. Iyi ni impano igenda. Rero genda hariya munsi y'ikiganiro, uraza gusangaho nimero y'uyu mwana, umuhamagare. Ndabizi hari byinshi mwamufasha, hari byinshi yabafasha, kandi u Rwanda rugakomeza rukizihirwa, tugakomeza tukizihirana. Ndagushimiye. Njyewe ndi MC Rubangukana Bigwe. Nanjye ndi mu ngwara, reba Josiane, murakoze.